mukino ukaburangiyana umukino ukaburangiyana rero kubafana b'ikipe y'igihugu amavubi abari kuri YouTube murareba abari kuri Instagram murareba abafana b'ikipe y'igihugu abamalagasi barimo gutana babigendera U Rwanda bibiri Amavubi bibiri bravo capitaine bravo Giadi bravo Mugisha Gilbert n'abandi bose bitandukanye man of the match Rubanguka Steve Amavubi bibiri abasore b'ikipe y'igihugu Rwanda rero uburyo bitwaye neza si ibintu mu by'ukuri bimaye bihuriye na match ya mbere bakinnye ni ikintu gitangaje ni ikintu gifite imbaraga cyane ni ikintu gifite imbaraga cyane kwa raporo y'ukuntu bakinnye umukino wa mbere bakaba bikoseye kuri umukino wabo uwa kabiri turebe rero niba tugenda twibonera abakinnyi bacu hano bagira icyo batubwira mu by'ukuri bagira icyo batubwira atugenda turebe niba tubona abakinnyi bacu hano bagira icyo batubwira merci aussi aba rero katurebe rero ku bakinnyi bacu hano kantangire ndebe keve muhire mashe nziza cyane mashe nziza cyane mukinnyi kuri uno munsi mashe mwayiteguye mute kuti imitwaye neza kuri uyu munsi tugende kapitaine rero felicitation igitego cyiza cyane Giadi gira icyo ubwira abafana ku gitego cyiza cyane utsinze kano kanya nta bindi byishimo amashyima cyane rero ku bafana bari hejuru hariya b'ikipe y'igihugu amavubi kano kanya bari hano bashyigikira ikipe yabo imaze gutsinda ibitego bibiri ku busa kano kanya abasore bose rero ko bakinnye ahangaha nk'uko ubona Steve Rubanguka man of the match felicitations all right merci congratulations coach congratulations well done what a shot there well done Ange mu masegonda 30 rero Ange bravo kandi felicitations ku mukino mwiza mukinnye so niki wabwira rero abakunzi b'ikipe y'igihugu amavubi kano kanya ku mukino mwiza mukinnye iminota 90 kudefanda neza kwataka neza byose uko umutoza yabi wabwiye icyo nababwira ni ukomeza kutuba hafi bakatugirira icyizere twaberetse ko byose bishoboka turakomeza gukora cyane kugira ngo tuzabahe ibyinshi byinshi felicitations Ange asante sana all right Rujugiro waririmbye watereye abafana gira icyo ubwira abafana bose rero bari gukurikira ndabakunda u Rwanda rwacu Rwanda oye ese bari abafana babashyize hamwe rero muraririmba babashyize ku murongo bahereza kira kitu ndababwira ati dushwanyaguza u Rwanda ni urwacu cyo ku murongo byose ekipe yabo bayita Bareya hari indirimbo wayiririmbiye Bareya we uri hehe Bareya ese wapfura we iyo nkwibutse ndagukumbura wambwiye ko watsinzwe iyo nkwibutse ndagukumbura bravo felicitations rero kano kanya rero ku mikino rero y'igishuti ibiri u Rwanda rumaze gukina hano muri Madagascar bakaba kugeza ubu ngubu baranganyije n'ikipe y'igihugu ya Botswana ubusa ku busa umukino bavuze bati ibi ngibi ni ibiki ukwataka kwacu kwari ikibazo mate ya kabiri impinduka zakozwe n'umutoza rero abafashe icyemezo cyo kugira bahinduramo ariko kuri konsinye zitandukanye nziza yifuza ko bakiniramo
aranje arababwira ati ngaho muza tujye gukina n'ikipe yo mu rugo ifite n'abafana bari imbere y'iwabo hano byanze bikunze bagire icyo mu ubereka ari ho nguri inkotanyi uri inkotanyi so mangwende twabonye mbere upfutse ngira ngo wari wagushije akantu wanangira ngo niko twatekereje tukureba Okay, so nyuma yaho rero byagenze gute rero mangwe nabonye usubira mu kibuga rero ko Chris yagiye kugusimbura byabaye ngombwa ko kugusimbura ku match yabo yarose ariko n'umundi nakinye mvuga ati nimba nabyanze ariko kubera gukora nka equipe kuko turi equipe imwe agerageje match yose kugira ngo irangize ko nabyo byarose n'amahirwe dutanga intsinzi ubu ngubu n'ukwivuza noneho intsinzi yabonetse so umukino wa mbere mwaranganyije mugaruka muvuga mutireka twitoze twitegure no muri interview waduhaye ku munsi w'ejo uvuga uti turabizi ko tubura ibitegaruka kuri inshuro tugiye guhatanira intsinzi mwakoze ayahe mayeri yatumye mubona bino bitego bibiri nk'ibyo muheruka kubona kuri Afurika y'Epfo navuga ko uretse no kwimatche maze iminsi nacyo nibona ko Macho yose kucho kwitsinzi agari ko akonda kuza kutiba kumva ko macho ko tutari komeye kose gona kama cyo gitize kuko bigenda kose tugomba gutsinda so kwa nti tuba tubona ko ari kose tugomba gutsinda kuko kuba badusiga gato tubona ko bidashoboka so kwa nti ne gutsinda kuko kuba badutsinda bari byashoboka ga gumba tutagomba gutsinda ama rero turabashije gukora kandi iyo ntego dufite no kubona ibitego Christian ibitego imbwira kuri iki kibuga rero twabonye mutangira gisa nk'ikibagora nibyo kiragoye gukiniraho kiragoye cyane ariko kuba amahirwe ibyo byo twakuriye Okay, felicitations, Mangwende. Asante sana. Worero, no musorero, Mangwende, Kanokanya, Umaze, kwerekana icyo yakoze, pressing za cyane, imikino 90 minota yose yatangiye, nageze ongera ngo shuti ndavuga nti. Numero 19 rutabizamo wacu w'Amavubi umwuka urashize neza neza felicitations ku mukino mwiza mwakinnye so kuri konsinye z'umutoza yabahaye mwebwe nk'abataka hari imbere byari ugukora iki si tumu gice cya mbere cy'umukino murakoze kambana nshima imana mbere nande yego ngarutse tusubiye nk'umwataka ikintu cya mbere umutoza gusaba ni gutsinda ariko nanone yari ekipe twakinanaga nayo yari iwabo so hari ibyo umutoza aba yatubwiye wenda umuntu atatangaza mu nkuru kubera amabanga y'akazi yego ariko harimo mu buryo bwo gutuma badasohora umupira kuko mubibonye yari ekipe nziza ikina umupira wihuta mwiza ariko konsinye twagerageje kuzikora uko bishobotse kandi umusaruro yego so ngira ngo twabonye mukora pressing we na Hakim mukora pressing ndetse na Gilbert ngira gutya muza no kubona igitego mu byukuri ngira ngo so imbaraga za ino kipe zari zishingiye mu gusohora umupira ari cyo mwabo bujije yes sinatinya kuvuga ko ari byo kuko se ekipe ikina umupira meme umupira migufi kandi heri inyuma isohora niyo mpamvu twese twashyizemo imbaraga kugira ngo itabasha kubona ubwo buryo twashaka gushanja uburyo bakina so nk'aho ekipe y'igihugu isanzwe tuzi ko dukennye ku bintu bijyanye n'ibitego kubona ibitego bibiri hanze noneho y'igihugu cyacu mu Rwanda mu byakiriye mute mwebwe nk'abakinnyi n'ibyishimo sinatinya kwivuga kuko ku mugani wawe ni kenshi bivuga ko u Rwanda rudafite abasatira cyangwa abatsinda ibitego basore rero umukino w'ikipe y'igihugu Amavubi irangiye hano aho batsinze ibitego bibiri ku busa ndavuga batsinda ekipe ya Madagascar hasigaye rero reka mbareke kandi mbasezere rero uwo rero ni chef wa sekirite uba ukoresha igishoboka cyose kugira ngo amekinge sho ko abakinnyi bameze neza nta kibazo mu Rwanda rero kuri hoteli n'ahandi hose aba ni abasore tubashimire cyane rero mwakoze cyane muryoherwe n'insinzi y'Amavubi ku munsi mwiza nk'uyu wo ku wa mbere natwe reka tujyane n'abantu basore nabo bajye kuyishimira mwakoze cyane rero gusaba gukoresha internet ya Mango 4G. Yes, ntucikwe n'aya mahirwe kuko ubu umukiriya mushya ari guhabwa gigabyte 10 zimara ukwezi ku buntu. Ikaze mu isi yabihebe muvuduko wa internet ntagereranywa kandi ihendutse kuruta izindi mu Rwanda. Mango 4G. Gana ishami rya Mango 4G rikwegereye uhabwe sim card ya 4G na gigabyte 10 za internet zimara ukwezi ku buntu. Iyi promotion iri gutangwa hose mu gihugu. Icyitonderwa, iyi promotion ni iy'abakiriya bashya ku murongo wa Mango 4G. Kubindi bisobanuro hamagara umurongo utishyurwa 2550 cyangwa usura urubuga rwa Mango 4G akadomo rwa Mango 4G Truly 4G Network. Yetse na Mango